Nyiricyubahiro Musenyeri, banyakubahwa mwese muri hano, nubwo twe dukunda gukoresha ngo banyakubaha, mwese nongeye kubaha ikaze ndetse no kubashimira. Munyemerere ntangire sobanura inyabune nshingabuzima mu nyabutatu magirirane Asynthetic Rwanda yahisemo gushingiraho kugira ngo mu by'ukuri mwumve aho ushinze imizi. Inyabune nshingabuzima ni ijambo ryubakiye ku nshinga gushinga. Akenshi iri jambo rijyana n'ijambo bashaka kuvuga ko ari ryo shingiro ryandi biri mu cyiciro kimwe. Dufashe urugero, itegeko nshinga bisobanura itegeko andi mategeko yose ashingiyeho. Hano rikurikirwa n'ijambo ubuzima, bisobanura kuba uri muzima utari wa wundi abanyarwanda bavuga ko yapfuye ahagaze. Ayo magambo abanzizwa n'ijambo inyabune, bishatse kuvuga itsinda ry'ibintu bine ariko byuzuzanya ku buryo udashobora kuvanamo kimwe cyangwa ngo ugishyire mu mwanya utari uwacyo. Muri make, inyabune nshingabuzima ni inshinga enye ubuzima bushingiyeho, arizo kuba, gukora, kugira ndetse no gusangira. Izo nshinga nizo shingiro ry'ubuzima nyabwo, ziruzuzanya ku buryo kubaha urukurikirane rwazo ari byo twita kuryoshya ubuzima ndetse no kuryoherwa nabwo, hanyuma kuzicurikiranya bikaba kubishya ubuzima ndetse no kubihirwa nabwo. Inyabutatu magirirane murumvamo amagambo abiri ariyo inyabutatu ndetse n'amagirirane. Inyabutatu bisobanura itsinda ry'ibintu bitatu. Iri jambo ryo rirazwi haba mu yobokamana ndetse no mu muco w'abanyarwanda. Urugero natanga, iyo tuvuze ngo Imana Data, Mwana na Roho Mutagatifu, abo nibo bagize Imana imwe. Ntabwo ushobora kuvuga ngo Imana Roho Mutagatifu, Mwana na Data. Abatemera ibyo nabo ushobora kubaho urugero twemeranywaho twese. Tuzi ko twabyize cyangwa turanabyumva ko umuntu agizwe n'umutwe, igihimba, amaguru n'amaboko. Ni ukuvuga ibice bitatu bigize umuntu. Ntabwo rero ushobora gufata umutwe ngo ushyire ku maguru, amaguru nayo uyashyire ahari hari umutwe. Icyo gihe ntabwo yaba kibaye umuntu. Magirirane ni ijambo abanyarwanda bakoresha bashaka kuvuga kuzuzanya. Muri make, inyabutatu magirirane tuba tuvuga indangagaciro eshatu zuzuzanya, arizo kubana, gukorana ndetse no gusangira. Izo ndangagaciro nizo shingiro mu mibereho n'imibanire mizima. Ziruzuzanya ku buryo nazo kuzicurikiranya niko kubihirwa n'ubuzima. Kurangwa n'izo ndangagaciro ni ukurasa ku ntego nyamukuru y'ubuzima, ariyo kugaragaza Imana mu mateka y'abantu, maze ukazahinduka Imana y'u Rwanda. Kuba Imana y'u Rwanda ariko ni ukubera buri wese aho ariho hose inzira y'umukiro. Inshinga enye zishinga ubuzima n'indangagaciro magirirane zizikomokaho nibyo bibyara inyabune nshingabuzima mu nyabutatu magirirane: kuba no kubana, gukora no gukorana, kugira no gusangira. Mu by'ukuri ubuzima ni nk'imbyino, buri wese akagira imbyino ye, ntawe ubyina imbyino y'undi, kubera ko niyo ushatse kubigerageza ntabwo bigukundira. Abanyarwanda ariko bavuga ko udashinga atabyina. Bishatse kuvuga ko mbere yo kubyina ugomba kubanza ugashinga. Iyo umaze gushinga ariko biba byiza kubyinana n'abandi, ariko ukabyina muri ya mbyino yawe. Muri iki gihe abantu benshi babihiwe n'ubuzima, barabuvumagura, banga isoko yabwo ku buryo ari n'abahitamo kubwiyahura. Ariko wareba ugasanga ari bo ba nyirabayazana, bo bashaka kubyina badashinga. Kurunga ubuzima rero kugira ngo bukuryohere ni ukubanza ugashinga ukabona kubyina, kandi ukemera kubyinana n'abandi buri wese mu mbyino ye. Gushinga ni ugukurikiranya inshinga enye zishinga ubuzima, arizo kuba, gukora, kugira no gusangira. Naho kubyinana n'abandi ni uguhimbaza ubuzima witoza gukurikiranya inshinga n'indangagaciro zizikomokaho. Mbese ukamenya kuba no kubana, gukora no gukorana, kugira no gusangira.
munyemerere turebere hamwe inshinga n'indangagaciro yayo. Duhere ku kuba no kubana. Kuba, iyi nshinga isobanura kugira ubuzima, ntabwo ari ukugira imibereho, kubera ko twese turabizi ko ubuzima burangwa n'umwuka, naho imibereho ikarangwa n'ubushobozi bw'ibintu. Ariko umuntu ashobora no kugira umwuka, nyamara mu by'ukuri atari we yarapfuye kera. Kumwe navuze ko abanyarwanda babyita gupfa uhagaze. Ubuzima ni imbere kandi imbere, naho imibereho ni nyuma kandi inyuma. Ubwo buzima bugaragarira ku kuba muzima mu mubiri, mu mutima, mu bwenge ndetse no muri roho. Ibyo nibyo bice by'ingenzi bigize ubuzima. Kubana, kuba no kubana nabigereranya n'impande ebyiri z'inoti imwe kandi ngashyiramo ikimenyetso cya bihwanye. Imbere y'inoti ni hamwe hagaragaza agaciro kayo, naho inyuma hakaba hamwe hagaragaza ibindi by'ingenzi biranga iyo noti. Kuba rero ni rwo ruhande rw'imbere rugize umuntu, naho kubana rukaba uruhande rw'inyuma rumugize. Iyo abanyarwanda bavuze ko kuba hari ukubana, baba bashatse gushimangira ko nta muntu n'umwe ukwiye kuvana ikimenyetso cya bihwanye hagati yo kuba no kubana. Imbere ha muntu niho honyine hagaragaza agaciro ke, naho inyuma he hakagaragaza ibindi by'ingenzi bimuranga. Umuntu ariko atazi kubana ni nk'inoti ifite uruhande rumwe rw'imbere gusa, ariko idafite urw'inyuma. Niwe abanyarwanda baba bavuga iyo bavuga ngo uwapfuye ahagaze. Kubana bigizwe n'inyabune y'umubano umuntu agomba kwitaho kugira ngo ubuzima buzira umuze, kuko ibanga ryabwo riri mu mubano. Hari umubano umuntu agirana n'isoko y'ubuzima cyangwa se Imana, hakaba umubano umuntu agirana nawe ubwe, hakaba umubano umuntu agirana na bagenzi be, ndetse n'umubano umuntu agirana n'ibindi byaremwe byose. Umubano w'umuntu n'isoko y'ubuzima, ariyo Mana abantu bita amazina atandukanye bitewe n'imyemerere yabo, niwo usasira indi mibano yose. Hanyuma gukora no gukorana. Iyo umuntu amaze kuba muzima agira ubuzima nyine, icyo gihe hakurikiraho gukora kugira ngo abone imibereho. Nkuko kuba hari ukubana no gukora ni ugukorana. Kuba binoza gukora, kubana nabyo bikanoza gukorana. Utariho ntiyakora, kandi utabana burya ntiyabasha no gukorana, kugira no gusangira. Kuba no kubana, gukora no gukorana binoze niyo ntandaro yo kugira ibintu. Iyo ibintu umaze kubigira ariko ntubisangire n'abandi, uba urimo kwisema, kubera ko uba wirengagije ko ntabyo wazanye ino kandi nta n'ibyo uzasubira nayo. Uko kuba ari ukubana, gukora bikaba gukorana, ni nako kugira ari ugusangira, ariko ugasangira akabisi ndetse n'agahiye, kubera ko ubuzima ni umusangiro. Twabonye ko kuba no kubana ari nk'impande ebyiri z'inoti imwe, gukora no gukorana nabyo bikaba bitatandukana. Ibyo byuzuzwa no kugira no gusangira. Kubaho utabana ni ugupfa uhagaze. Kubaho ukabana ariko ntukore kandi ngo ukorane n'abandi ni ukwiyahura, kimwe nko gukora utariho cyangwa ugashaka gukorana ariko utazi kubana. Kubaho ukabana ugakora ugakorana ariko ntugire umusaruro ni ukwanjwa. Iyo ugize utakoze byanze bikunze uburi igisambo, kimwe na wa wundi wagize ariko ntasangire n'abandi. Ngiyo rero inyabune nshinga buzima mu nyabutatu magirirane umuryango wa Sintadike Rwanda wahisemo gushingiraho mu kwita ku ndangagaciro z'uburere mu burezi bwo mu Rwanda. Ni ukuvuga kurera umubiri muzima, umutima muzima, ubwenge buzima ndetse na roho nzima, kandi byose bikarererwa icyarimwe. Ariko guhitamo uwo murongo ni ugufata icyemezo gikomeye nk'izindi mana z'i Rwanda tuzi. Twafata urugero kuri Yezu Kristo kubamwemera, abo twita ba Gandhi tuzi mu mateka y'isi bagiye bamenyekana, ndetse n'aba Nelson Mandela. Cyangwa se tugarutse mu muco w'abanyarwanda, nawe ntago wabura uwo wavuga ati uyu ni Imana y'u Rwanda, ni intwari y'abanyarwanda, yitangiye abanyarwanda.
Imana y'u Rwanda ibizi neza ko itazatana n'umusaraba, ariko impamvu itagamburuzwa nawo nuko ibizi neza ko umusaraba atari urupfu, ahubwo ari ikona rya nyuma rigana ubuzima. Imana y'u Rwanda byanze bikunze igwiza abanzi, kandi abo banzi bakihisha mu kwiyitirira ko ari bo banyakuri mu kuvuga iyo mana no kuyirwanaho. Aho batandukanira n'Imana y'u Rwanda nyabyo nuko bo bahamya urupfu, yo igahamya ubuzima. Bayifuriza urupfu, yikabifuriza ubuzima, kuko ibizi neza ko n'abatari bo atari abagome nta n'icyo bapfa, ahubwo ari abagornyi batumva ntibanabone. Bahora bavuga bati mudukize dawe, ariko yo igahora ivuga iti bababarire dawe. Bayibonamo ubusazi, yikababonamo ubuzima, kuko ibizi neza ko n'abatari bo. Mboneyeho gushimira buri wese wagize uruhare kugira ngo Synthetic Rwanda ishinge imizi, n'abakomeje kurugira kugira ngo ishingure, barimo AIC Rwanda yateye inkunga iki gikorwa, abakomeje kuyirwanya no kugerageza kurandura icyo ari cyo cyose yakwishingikiriza kugira ngo ibashe gushingura, nabo ndabamenyesha ko barushywa n'ubusa kuko atari bo mana. Rungano rero mukagira ibitekerezo bimwe ndetse n'intumbero imwe, mubinyujije mu gukunda ishuri, ko muzaba muhamije ubuzima, kandi ko nabwo buzabitura imibereho mukeneye. Twababwiye kandi ko uko mwivuga muri icyo kivugo cyanyu hari abateze amatwi mutabareba, ariko ko uko mukomeza guharanira kubaho uko mwivuga muzagenda mubabona. AIC Rwanda ni umwe mu babikirije mugitera icyo kivugo. Mu kanya kari buze tugiye kubagezaho ibikoresho by'ishuri mubona imbere yanyu, mwagejejweho n'abo bagira neza mu rwego rwo kubarika ko mu by'ukuri babashyigikiye. Ndabasabye rero ngo ntimuzabatenguhe, murabinyemereye? Yego. Muzabifate neza kandi muzabibyaza umusaruro muzima. Babyeyi babo namwe nyoboka buzima, iki gikorwa kirashyigikira gahunda yanyu yo kuzigamira hamwe mubigirira imyigire myiza y'aba bana banyu. Namwe rero basabye gukomerezaho ndetse no gushyigikira abana banyu bahangarije kuba Imana z'u Rwanda nk'uko mwabumvise. Ibyo ngibyo ariko bazabigiraho babikesha imbuto muberera ndetse n'ingero nziza mubaha mu rugo iwanyu. Banyakubahwa muhagarariye imiryango mfatanyabikorwa y'akarere ka Huye, Synthetic Rwanda yiteguye kubana, gukorana ndetse no gusangira namwe. Ntimuzagire rero impungenge izo arizo zose zo gukomangira Synthetic Rwanda mu gihe mwaba muyikeneyeho icyo ari cyo cyose, kuko nayo iryo pfunwe itazigera rigira, nayo nibakomangira muzayugururire. Bayobozi muhagarariye inzego z'ibanze, iki gikorwa mwiboneye twagezeho cyo gusubiza abana mu ishuri nta kindi kirabura tubikesheje uretse gushingira ku nyabune nshingabuzima mu nyabutatu magirirane. Kirashimangira neza ko uruhare rwa Synthetic Rwanda mu mihigo rushoboka. Turabizeza rero ko twiteguye ubufatanye bubyara umusaruro mu bikorwa ibyo ari byo byose bijyanye n'uburezi. Murakoze mwese, mbifurije umwaka mushya muhire 2020, kuba no kubana, gukora no gukorana, kugira no gusangira, bikomeze biturange ubu ndetse n'iteka ryose. Amen.